Urwanda ku isonga mu kwimakaza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye. Ibi byabaye umusingi w'iterambere rirambye ku bagore ariko no ku muryango nyarwanda muri rusange. Nubwo bimeze gutya, haracyari intambwe igomba guterwa ngo umugore agere ku rwego rwifuzwa. Umuryango Duhozanye wiyemeje kuba ku isonga mu kugira umugore ubereye u Rwanda. Umugore uteye imbere, umugore uri mu nzego zifata ibyemezo, umugore ugira uruhare mu igenamigambi ry'akarere niyo ntego umushinga Women Promoters of Accountability, uruhare rw'abagore mu bibakorerwa ushyirwa mu bikorwa n'umuryango Duhozanye ku nkunga ya Kevin Atiri Kevina waje ugamije kugeraho mu turere twa Gisagara, Nyanza na Huye. N'umushinga watangiye muri 2020 utangira ugamije kuzamura umwana w'umukobwa wabyariye igihe imbura gihe ugamije kuzamura umugore w'umuhinzi uciriritse ugamije no gukumira ihohoterwa. Dukorera mu turere dutatu, Gisagara, Huye na Nyanza. Uyu mushinga icyo wari ugamije ko ari ukugira ngo uyu mugore yumve ko afite ijambo, yumve ko ashoboye, yumve ko afite uruhare mu bimukorerwa nk'uko twatangiye mbibabwira. Ku ikubitiro, umushinga uruhare rw'abagore mu bibakorerwa wiyemeje guhangana n'ibibazo by'abangavu baterwa inda zitateganyijwe. Aha wakoze ubujyanama binyuze mu nshuti z'umuryango maze ababyariye iwabo bafasha kwisanga mu muryango nyarwanda aho mbere babaga bafite ipfunwe ndetse bamwe na bamwe bagatotezwa. Ndabyara noneho nyine bakajya bambwira bakajya bashaka kumbwira nabi ako nyine nyuma baje kubyakira ngo bakaduhugura bakadubwira uburyo natwe dufite uburenganzira iwacu ndetse baduha n'inshuti z'umuryango zikajya zituganiriza zikaganiriza n'ababyeyi zikababwira nyine ko tutarabuzwa uburenganzira mu rugo ababyeyi baza kubyakira. Uburenganzira bw'umwana ukamenya ko wamwandikisha mu irangamimerere ukamenya ko umugurira mituweli mu mudugudu wacu namaraga njye njyenye n'ababyara iwacu sinajyaga njya no gusenga nari naraheze mu bwigunge numva nyine numva sindi umwana numva n'uwo nabyaye se azaba umwana kuko mu rugo berekwaga banatubwira nabi. Ndashimira Duhozanye kuko yanyweye mu bwigunge ubungubu njya no gusenga njyayo ahantu hose njya mba numva nta soni mfite no mu isoko njya nkacuruza inyanya n'abashije babashije kumpa igishoro ndacuruza nyine nikora mu bwigunge ubungubu nta kibazo mfite rwose. Ndashimira amahugurwa ajyanye uburenganzira bw'umwana gukumira ihohoterwa ayo ni amahugurwa babonye. Amahugurwa yo gukora imishinga iciriritse barayabonye, ntekereza ko ari naho bakuye ibitekerezo byo gukora amatsinda. Hanyuma andi mahugurwa bagiye babona ni amahugurwa atari igihe kirekire ariko kumenya kuvuga ngo ni ibihe bibazo by'umwihariko umugore n'umukobwa ahura nabyo hakoreshejwe igikoresho cy'isuzuma cy'itanga rya serivisi aho batuye. Ababyariye iwabo bari mu mashuri, umushinga uruhare rw'abagore mu bibakorerwa wabafashije gusubira mu mashuri. Uyu munsi bafite icyizere cy'ejo hazaza habo heza. Yiga mu mwaka wa kabiri ndaharangiza ndaza mu mwaka wa gatatu ariko iyo nagira Duhozanye mba narabivuye kuko bwa mbere nyijya najyagayo abanyeshuri bakamvuga bakanuka nkavuga ati se kuko ndi kujya bari kunuka we kujya gute banseka bamvuga ibiti ako bakanga bakagumya bakangira inama ati wowe komeza ushikame byose bizarangira. Ubu mu mwaka gatatu nabwo nizeye ko nzarangiza nkakomeza nkajya mu mwaka kane mpaka ndangije kwiga. Imiryango yagiraga amakimbirane iwabo umushinga uruhare rw'abagore mu bibakorerwa nabo warabegereye maze bafashwa kuyasohokamo. Uyu munsi bavuye mu makimbirane ahubwo bafatanya mu kuzamura imiryango yabo kubera ubujyanama bw'umushinga uruhare rw'abagore mu bibakorerwa waduhozanye. Amahoro twigiraga duhana mu rugo ari ku byerekeranye n'imitungo ari ku byerekeranye n'imibanire ugasanga nyine turabikora mu buryo butanoze tutumvikanyeho tudahuza. Naterwaga keshi nuko tutajya inama umwe yabona amafaranga namubwira ngo dukore ikiti ntabwo negeka akayajyana mu kabari ariko kugeza isaha iyi ngiyi iyo yabonye arayazana tukayapangira ubu twari mu nzu itahomye itagize ariko inzu twarayikoresheje iyo yabonye arayazana nanjye nayabona tukayazana tukavuga ati aya mafaranga arakora igikorwa runaka. Amakimbirane twari turimo yewe nari naraharitse umugore navuga ngo nari indaya muri makeya umve ngo ubwo kuba byageze mu buyobozi byari birebire
aho numvaga nshaka no kumwibuka numvaga nyene ndumva afite ubwoba numva nta mutekano ufite kuko no mugore yari yaramparitse araza kwasanga mu rugo kwankubiza Duhozanye kutumenya iyo mivurungano kuko Duhozanye ifite abafasha myumvire yashyizeho duhabwa amahugurwa tubasha gwekenda generation mbasha kumva nyine kundi umunyamafuti numva ibyo kwihagaraho mbivuyeho patwa mitampatse umwanzuro bwo kuva mu byo ndimi yabaga yasinze nta n'ikintu yazanye mu rugo ari giye byose wabyishakiye bikaba ngombwa uko nyine twese duhita tugira umujinye tugatangira tukarwana hasi hejuru byari bikomeye byari bikomeye cyane Duhozanye iradufasha turiga tumaze kwiga icyo nakuyemo naje gukuramo ko ngomba kugabanya ubusinzi mu rugo naho kugabanya ubusinzi mu rugo nkabasha kubaka munsi nabigezeho Njye ikintu nshimira Duhozanye mbere na mbere nuko yabashije kwigisha umugabo wanjye akabasha kugabanya inzoga yego si yayiretse burundu ariko urebye nk'inshuro nyinshi yayinywagaho n'amakimbirane akiyongera ariko ubu ngubu Duhozanye ikimara kutwigisha cyane ibintu byose ni amahoro barataha kambwira tese sheri turateka iki ntiyaratinyita shera ariko ubu ngubu ni sheri shushu nyine mbega ubu ngubu ibyiza umva ni amahoro mu rugo nyine naba nanyweye nako kagwa noneho nkumva mbaye umusazi burundu nafata n'ifuni nkamwica gye w'ubwanjye ariko noneho rero ubwo ngubwo mbona inshuti z'umuryango ziraje baratwigisha ariko bakajya baza kudusura njye niyo bataza kuzitugiye ntabwo mba nkiri kumwe nawe nari navuze nti ndasezera ngende njye gucumbika mfata inzu yanjye ibyo bagezeho nyuma yo kuva mu makimbirane ni urugero rw'ibishoboka mu muryango uzira amakimbirane tugashima Duhozanye rero kuko batwise ku itegeko rigenga umuryango ndetse ku bijyanye n'impano n'izungura ndetse bituma banamenya neza ko kubana byemewe n'amategeko ari inshingano zabo nk'abashakanye hariho cya kindi mwumvise ko hari imiryango imwe yese ifata umwanzuro wo kubana byemewe n'amategeko nubu aka kanya turi gutya hari n'indi miryango n'ubundi irimo yitegura cyangwa irimo itegurwa kugira ngo ibashe nayo kubana mu buryo bw'amategeko mu buryo bwo kurengera bwa uburenganzira bw'umugore n'umugabo ndetse n'uburenganzira bw'umwana muri rusange ku bw'itegeko rigenga umuryango babashe gusobanurirwa abagore bakoraga ubuhinzi buciriritse nabo baregerewe ngo batere intambwe bave ku rwego rumwe bajye ku rwisumbuyeho uyu munsi bageze heza ngo twebwe bamutwara sibo harimo wabaye uhagarariye ba mutima w'urugo harimo ndetse nabifitiye icyizere cy'uko n'igihe kizaza bashobora no kuyobora umudugudu aho niho twashakaga ko icyerekezo cy'umushinga wacu kigana barahura bagahabwa amahugurwa nyuma y'amahugurwa bakiha umwanya wo gutekereza ngo nyuma y'aya mahugurwa tuzongera duhure dute bakayiha gahunda yo kuvuga ngo reka dukore amatsinda yo kubitsa no kurigurizanya adufasha kwiteza imbere ubuhamya bwabo bubivuga buranguruye kuko bateye intambwe igaragarira buri wese nyuma yo gufashwa n'umushinga uruhare rw'abagore mu bibakorerwa ngongodesha umurima w'ibihumbi bitanu mwita mpingaminyanya uyu munsi tuvuga nambasha kwishyura abana bararya n'abaturage bararya bakambaza tese wavanyeho amafaranga ko twahoze tuzi ko ucinshura nirakareka nabonye ahantu mu 2020 naragiye mpita mbihingishamo umurima w'amashaza mu mashaza naragurishije nkuramo 100,000 maze gukuramo 100,000 ndagenda mpita ngura ingurube ebyiri z'ibihumbi 50 yego kandi asigaye ngura amasaka bumva ndapima n'ikigage 50,000 ndagenda mpita nguramo imbuto y'amashaza y'ibihumbi 2022 saruye nakuyemo 120,000 mpita ngenda n'abo mu rugo tujya inama duhita dukoresha inzu yacu twari dufite idafite isuku yego duhita tuguramo intebe tuzishyira mu nzu ubu tubahamo njyewe ntaraza muri iri tsinda nahoraga rwose nigunze neza nigunze cyane ariko bamaze guhura n'abanyamuryango tukegerana umwe agenda aganiriza undi ubu nyine mbasha kuganira n'abantu nta kibazo ngira ubundi nahoraga n'umuntu akanga ati se uri umusazi warasaze aba baranganiriza ati humura nta kibazo uzagira tuzatukuba hafi
nuko nyine byaje kungendekera nsigaye numva nta kibazo mfite mba numva nkomeye mbega muri gye nkumva nta kibazo mfite yewe duhozanye iza yasanze ndumuntu utajijutse mu mutwe kandi ntacubura no gutinyuka naba mfite n'ikibazo ku buryo icyo kibazo natinyuka kujya mu buyobozi ngo mbe nta kibazo tumaze kwizigama amafaranga miliyoni n'ibihumbi 12 badutangira mbese duhozanye yaraje baradukusanya muri make turaterana nk'abadama bo mu cyaro abagore bo mu cyaro b'abahinzi ubwo barangije rero bagenda baduha ubufasha bwo kwizigama mbese umugabane shingiro turangije rero natwe baraduhugura dufata ingamba yuko itsinda ryacu dukwiye kujya natwe twizigama ubwo rero twahereye kuri utwo dufaranga duke kuko urumva abagore bo mu cyaro baba ari nta mutungo bafite twari tugitangira nuko ubwo twizigama amafaranga 300 buri cyumweru hanyuma rero tukanagurizanya ubwo rero iyo umaze kuguza ugenda uzana inyungu n'undi akaguza akazana inyungu ayo mafaranga yose niho yagiye aturuka muri twe tumaze guhugurwa mbona abadamu bagenzi banjye numva ndarutse numva ndishimye noneho baduhugura ku byerekeranye n'igenamigambi n'ibintu byo kwiteza imbere ndagenda ndavuga ngo reka ngende ndangure icyate cy'imyumbati narayikuye mu gihe mu kwa 7 nkuramo amafaranga 170 twateye intambwe uburebye uko twatangiye ukareba naho tugeze ubu nta kibazo dufite twatangiye turi abakene nta mudamu wigurira igitenge nta mudamu ugira ijambo mu rugo ariko ubu dufite agaciro kubw'itsinda twiteza imbere duhozanye yabigizemo uruhare rwo kutwegeranya iratujijura ishyiramo uruhare rwo kugira ngo tumenye n'ubuyobozi aho umudamu arenganiriwe amenya aho ajya kurenganurwa imaze kuduha amahugurwa ku ngengo y'imari nyine twahise tumenya n'uko tuzayatuma baraye amafaranga njyewe muri njyewe naratinyutse icyo ni icya mbere menya n'aho mbariza ubu inzego zose ndazizi byaramfashije ntange ubwanjye sinabashaga no kwishyura mituweli mituweli y'abana narayishyuye icyo ni cyo cya mbere ntabona ko nanakeye ndanakaraba mbese njyewe ntarahura n'umuryango wa duhozanye nari umugore witiwe kandi wa mugore numva ntajya mu nama nama nk'akazi kangwa ariko sinzigemo ntajya mu muganda mbese ntitabira gahunda za leta yewe ubwanjye numva ko umugore ari uguhinga yamara guhinga akicara mu rugo nibyo nta no kuvuga ngo kuzigama ariko hongereye mu muryango wa duhozanye mbere na mbere icyo nyishimira yanyubakiye ubushobozi hanyuma nimenya kwizigama sinarinzi kuzigama ntabwo mpingira igihumbi ubwo nkakijya kikarangira ariko ubu mpingira igihumbi ntazigama nari ndi mu nzu itameze neza itagira agacanga itanguramo imifuka 2 ya sima y'ibihumbi 20 n'abafundi nyine 2 umufundi umwe n'umuyede inzu yanjye imeze neza yego si cyane ariko mvuga ko mu minsi iri imbere dukomezanyije na duhozanye ibintu bizaba bimeze neza uyu munsi ndashima rwose duhozanye yarantinyuye menya kugenga imari sinagengaga imari ndatinyuka ubu byonye ko kuba ntanajyaga mu nama cyane nk'ikintu gishya nanone cyajemo mu gutinyuka kwanjye numvaga bavuga biriya byo kuvuga ngo ejo heza ejo heza se nkumva sinzi ibyo ari byo ngo natangiye no kwizigamira muri ejo heza rwose umuryango wa Kivina baduteye inkunga nta kibazo twagize mbega ntabwo tutagize yaradukoreye yaratwanditse yaduhaye amafaranga turahinga abari boroye bariyunguye abahingaga babonye ifumbire ubu nta kibazo urakoze cyane saa ngaho mu kugera ku bagenerwabikorwa umuryango duhozanye mu mushinga wawo witwa uruhare rw'abagore mu bakorerwa wafatanyije n'inshuti z'umuryango nk'urwego rwegereye abaturage ngo intego zigerweho ku gihe ariko kandi n'ibikorwa by'umushinga bikomeze gusigasirwa no kugera kuri benshi baduhaye inshingano yo gukurikirana imiryango ibanye nabi baduha n'inshingano zo gukurikirana abangavu babyariye iwabo muri ubwo buryo turagenda tugasobanurira umuryango uruhare rw'umugore mu bimukorerwa ariko cyane cyane zimwe zirimo amakimbirane tuzisura kenshi 2 mu kwezi ndetse n'ikindi gihe byaba bibaye ngombwa ku mwihariko wacu tukabaganiriza hanyuma bakifasha bo ubwabo
kugenda bashaka igisubizo cyo gukemura icyo kibazo. Abakobwa babyari iwabo tugahuza n'ababyeyi babo, kuko wasangaga nk'umwana niba yarabyari iwabo umubyeyi agahita muca mu muryango, ariko biba ngombwa yuko bose tugenda tubegera tukabafasha. Nk'uko mbere twajyaga tubasura batarabona mu mahugurwa, wabonaga yuko nta myumvire bari bashyikira, kuko natwe nta bushobozi buhagije twari bwabona. Ariko aho Duhozanye yaduhuguriye, natwe aho twavuye hari aho twageze, ko hari ubumenyi twongereye. Mu byo twagiye tugeraho rero ku bufatanye na Duhozanye, mbere na mbere n'ubumenyi twagiye twungukira kuri Duhozanye. Hari n'ubundi bumenyi twagiye duhabwa ku bijyanye no gukemura amakimbirane, nk'uko inshuti z'umuryango zifite iyo nshingano yo gukemura amakimbirane agaragara mu ngo. Ikindi ni ukumenya uburyo umuryango, kuganiriza uburyo umuryango ugomba gucunga umutungo wabo, kugira ngo ya makimbirane aturuka ku mutungo agire gute agende agabanuka mu muryango, habemo amahoro. Mu kugera ku ntego z'uyu mushinga, umuryango Duhozanye wagiye ugirana ubufatanyabikorwa n'abafatanyabikorwa batandukanye basanzwe bafite mu nshingano zabo kurengera umugore n'umwana. Aba nabo bishimira cyane ibyagezweho nyuma y'ubufatanye bwiza bagiranye na Duhozanye muri uyu mushinga. Tujya kumenya ubundi ni Duhozanye nyine yaduhuje, ifata abafatanyabikorwa bakora ku bijyanye n'ubutegetsi bushingiye ku gitsina ndetse no kugira ubushobozi n'umugore. Banza baradukoranya, baraduhugura, batumenya natwe ku bushobozi. Hano nyuma y'amahugurwa ku uburenganzira bw'umugore mu kwihutirwa no kwisabwa no kubikoranamo, nyuma dushyiraho ubwo ni ihuriro ry'abafatanyabikorwa ririmo inzego zose, ari inzego z'ibanze, polisi, RIB, natwe abafatanyabikorwa bakora kuri iri hohoterwa. Tukaduhura buri gihe tukareba se aho dukorera no muri Gisagara byibura amakesi yabayeho. Twese twaganira nyuma tukaza kubiha n'umurongo ku buryo kandi byinshi byagiye bikemuka kubera iki, kubera uyu mushinga Duhozanye ari gushyira mu bikorwa. Uretse abagenerwabikorwa b'umushinga, abaturanyi n'abagenerwabikorwa nabo bishimira cyane ibyiza uyu mushinga wagiye ugeraho. Aha babihera ku byagezweho bashingiye ku baturanyi babo bagezweho n'umushinga wa Duhozanye. Ndaza nkaterana n'abana tukizigama, nabona mfite ikibazo nkabwira abana, n'abana beza cyane nkabwira nti nimunguriza 5,000 aho ngaho bakabimba, ejo nkazongera nkabishaka nkabigarura. Ubwo tukagenda dufatanya gutyo, nta kibazo dufite rwose. Ubuyobozi bwite bwa Leta buvuga ko umushinga uruhare rw'abagore mu bibakorerwa wa Duhozanye waje ari igisubizo mu kubaka umuryango nyarwanda wubahiriza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye kandi wubaka ubushobozi bw'umugore. Duhozanye yadufashije cyane by'umwihariko mu gice cy'icyaro mu kwegera abagore bahari, kuko ari abagore ndetse abakobwa babyari iwabo hari ibibazo byinshi bagendaga bagaragaza, imyumvire iri hasi, ibibazo byabo byinshi bidakemurwa, ikibazo cy'ubukene, umutungo wabo usesagurwa udakoresha uko bikwiye. Ariko nyuma yuko babegereye bakabaganiriza bakabigisha igenamigambi, uburyo amafaranga ashaka gukoreshwa, uburyo bashaka kuzigama make bafite, turashimira yuko ibyo byose bashaka kubigeraho. Kuko uyu munsi bamwe bagiye mu nzego z'ubuyobozi byatumye batinyuka kujya mu nzego zimwe na zimwe. Ikindi aho tubashimira cyane ni uko bateye intambwe yo gutangira kuzigama bakajya amafaranga make bazima byo bashaka kwiteza imbere muri iyi minsi. Turabashimira cyane rero, kandi twibaza kwizeza ubufatanye kugira ngo bakomeze guteza umugore imbere by'umwihariko kuko nababwiraga abagore batuye mu gice cy'icyaro. Ibigezweho ni byinshi ariko intambwe iracyari ndende, gusa umuryango Duhozanye uracyari mu ngamba ngo ukomeze ibikorwa. Nyuma yo gusobanukirwa uburenganzira bwabo bafite amatsinda bahuriramo n'amafaranga bahuje n'iterambere bari kubona amatsinda bagezaho n'ubumenyi bahawe bwo kutakira serivisi mbi bahabwa no gushaka kugira ijambo mu bibakorerwa izo nzego z'ibanze no muri igenamigambi ry'akarere, tubona niyo Duhozanye yari itagihari babagore ubumenyi bahawe na ya matsinda yo kwishyira hamwe bafite, byanze bikunze hari bazakomeza kugira umusanzu batanga mu kuzamura umugore muri rusange no kugira uruhare mu bibakorerwa, ari ko umuturage nk'uko Leta y'u Rwanda ishaka ko umuturage agira uruhare, yaba ari mu igenamigambi nabo ngabo nabo bazakomeza kugira uruhare, byanze bikunze ntabwo bataha ngo. Duhozanye yiyemeje kugira uruhare mu kubaka u Rwanda twifuza, u Rwanda ruzira ihohoterwa
urwanda rwimakazi hame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye. Ibikorwa birakomeje kandi duhozanye ikomeje imihigo.